Inshuti z'ikinamico namwe mwese mwumva Radiyo Rwanda, mwiriweho. Kuri uyu mugoroba Indamutsa zirabagezaho umukino witwa "Akamasa kazaca inka kazivukamo", wanditswe na Mukahigiro Perpetuwa, ukaba warahise ubwa mbere kuri radiyo tariki 19 Kamena 1990. Uwo mukino ubundi ni umugani. Umugoroba mwiza mwese mugiye gukurikira imibereho ya Kavuna muri uyu mukino. Mbe mugabo wa mama, uratabarutse? Gira inka n'abana. Gutabaruka ko ndatabarutse, ariko umuntu sinzi ko uzatuma mbigeraho, ndakurahiye. Yego shenge, cyo shyika hariya ku karago uruhuke, maze untekereze uko uvuye ibumane kuvugana n'umuzungu mwana wanjye. Ngo sinashize. Warahamenye se nyabusa? Ah, kuhamenya narahamenye, kandi ubutumwa ndabushoje. Warananiwe nyabusa. Ariko se ngaho ntekerereza, ibumane aho ngaho se yifashe hate, hameze hate? Yewe, ibumani sinakubwira uko aha, keretse wigiriyeyo. Yego ye. Ariko kuzageraho ni ingorane zitoroshye pe. Yego. Ndakurahiye. Shenge, ndakumva. Ni ingorane rwose. Nasa akiriho yigeze kumbwira ko yahanyuze agiye i Nyanza. Aho re. Burya se wavuye hano urara utashyeyo? Ngo ndara ntashyeyo? Nageze ku munsi waka wa kabiri nijoro mu mataha y'inka. Yego shenge. Yewe, waraye hese mwana wanjye, ko numva ngo aho hose ni amashyamba gusa? Aho kurara ho narahabonye. Navuye nongera ahantu bita ku Gasi mu mataha y'inka. Ku Gasi? Narebye rwose, inyota n'inzara bimaze kungasha, nuko maze gushoberwa sinzi ukuntu nahuye n'abashumba b'umutware, baranjyana barancumbikira, nzinduka nkomeza urugendo. Njye rero nabonye utinze, nibwira ko inyamaswa zakuriye byarangiye. Imana ishimwe rwose. Ariko se koko ubwo wabonanye n'umuzungu mwana wa? Umuzungu? Umuzungu? Umuzungu. Ah, kumubona naramubonye da. N'amaso yawe? Ndetse nta n'ubwo ari umwubayo. Si umwubayo, habayo benshi. Ahubwo kumenya rezida nibyo byankomereye. Kandi ariko bambwiye ko urwandiko narushyikirije ari wewe, ko ari nta wundi. Yego mwana. Mbese wa mwana wa nyabusa, none waba wararuhaye utari we, twazajya ariko batumarira ku icumu. Oya, humura. Humura rwose. Aho ni we mwana we? Niwe ubwe narwihereye n'igisubizo cyarwo, ndetse nakizanye nagishyikirije umutware. Nuko nuko. Mwese mwese, mu gitondo kare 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 ku iperu, kare kare ku iperu, kare kare ku iperu! Isuka n'umuhoro, isuka n'umuhoro, isuka n'umuhoro! Asikiwe, ngibyo ibyo nanze by'inaha. Amaperu se? Dore nawe sindakira umunaniro, none ngo mu gitondo ku iperu, isuka n'umuhoro! Ese ubundi turahingira iki ko imvura yaheze mu kirere? Aceceka atagira n'ukumva akajya kuguhakishwa. Aka. Tugire dute se nyabusa, uko zivuze ko ariko zitambirwa? Oya rwose, genda byanze. Waceceka ntuzongere kuvuga ayo magambo. Cyakora koko wagira ngo ni nabo babuze imvura kugwa mu Rwanda. Nibashaka banyumve banca umutwe, n'ubundi ntaheze hindushye. Ariko se nawe ngaho reba munsi y'ibirenge byanjye uko hameze, ibi bisebe ubu ntureba ubu kuko nzabasha nkandagire ngo ngiye guhinga n'ibyo ntazanasarura? Warashize nyabusa. Ibi birananiye. Oya rwose, ngiye birananiye, ntabwo nkubeshye, birananiye, ndabyanze. N'ibisebe. None se nyabusa, ko ari wowe nasigaranye, uragira ngo ngire nte? Ko ari wowe uri mu cyimbo cya so, murumuna wawe akaba ari mutoya atarashobora, uragira ngo se ngire nte nyabusa? Ihangane. Wowe. Ihangane, ni wowe mfite wenyine nyabusa. Naruha kavuna, naruha, naruha, naruha kavuna. Ihangane. Si ubundi niko mawe waje tugahagura kuko twajya kureba igihugu cyaruta iki ngiki, wakanyoni katagurutse katamenya iyo bwize. Aha, oya oya mwana wanjye, ibyo sinabikunda. Burya nta gihugu kiruta iwanyu, ihangane. Yego mawe, nyemerera tugende. Erega n'ubundi umwami ntiyica, yica rubanda. Yego. Ubu se uwava aha ntiyagera ahandi, akajya nko mu Bwanacyambwe cyangwa mu Kinyaga, ntiyasanga yenda haruta ahangaha akanahakirira? Mwana wanjye, se ko imisozi yose ari nyarusange, Niyo uzajya ntugoke se nyabusa? Dore nawe. Kandi ngira ngo hose ntahabwa imvura, ni amapfa hose. Ubu nawe reba, imvune zimaze kunca agatuza kubera kunyikoreza imitwaro ntabashije. Yego nyabusa. Oya, haguruka tugende, haguruka tugende. Numvise kandi hari abatware beza kurusha bino. Oya, singiye kugwa ino. Rwose ndanze, singiye gupfa ntahejeje. Niba kandi nabwo wanze, njye ndemeye, ndagiye, ndagusize, ntuzamvebe. Nyamuna akavuna mwana wanjye, inkuru mbarira niratuba. Uwabikubwiye ashobora kuba ari umutoni, twazagerayo tugasanga hari utwa nino tukamwaramwara rwose. Twagaruka icyo gihe. Kandi ubutone tutaboneye iwacu simpamya ko twatonera iyo ngiye mu mahanga w'agacu. Oya, u Rwanda ni rugari, sinkubwiye ngo tuzajya mu mahanga, ahubwo tuzajya mu Rwanda. Ariko oya, haba no mu Rwanda, ariko burya ahantu hose hatari iwanyu ni mu mahanga. Icyaduha ahubwo imvura ikagwa. Cyakora koko, ariko se maye nkora iki ko agahato kandembeje rwose? Ngira inama, ndarembye, dore kandi n'izuba ryaracanye, nirikubitiraho n'iyi nzara, rwose turashize, nta kundi. Inama nta yindi, ni ukwemera urwaje, tugategereza icyo Nyagasani azadutegeka. Ihangane, ihangane, dore Kabayiza arakura, niyigira ejuru gatoya azajya guhuhiramo nyabusa, niba tugize amahirwe ayo mapfa ntaduhitane. Ewe, ni uko nanga kugutera agahinda, naho ubundi. Mwihangane nyabusa. Nakoreka njye kwirambika, ndebe ko mu gitondo nabona akabaraga ko kwitaba ipero ry'abandi. Ihangane, genda uruhuke, nanjye reka nanure vuba nze ncane no mu nzu, utari burahumanye. Ariko ihangane mugabo wa mama, ihangane. Yewe, uraba uretse kuryama, ndumva ibikoba binkuka nyabu. Umwana wanjye yatinze ku mugezi, sinzi niba agihumeka. Ese ubundi sinumva impyisi zihumira mu madirita za hene? Zirahuma zoka nyabu. Uragenda wikanda, nakora akazi nguherekeza. Tabara nyabusa, ngiye irayitwaye. Irayitwaye yemwe ga mwakanyagwamwe, uriya mwana wanjye. Ngwino igarukire nyabu, igarukire umwana wanjye wari unteye ubwoba, nguwo araje. Cyangwa kabura ubugingo nk'ubu ngubu ugikora iki ku mugezi rwose? Tureba ko bwije. Kubona atashye ari muzima nta kibazo. Yemwe ga, uriya mwana simbizi. Cyuu, reka n'ubundi rusibye aho ruzanyura. Ngaho genda wirambararire nyabu, uruhuke, ndumva agatima gasubiye mu gitereko. Uyu mwana wanjye rwose mpora mufitiye igishyika, sinzi ko azakura yokanyagwa. Uje wirambararire. Yewe yewe yewe, mbese nyine mama, ko twaba ugiye kuvuga iby'urugendo rwanjye nkibagirwa kukubaza, sogokuru yaba ageze kuki? Aha yewe mwana we, ngo waryamye nawe genda wirebere, sinamenya icyo nkubwira, ni mushunga gusa. Yewe, reka musohoze ndebe uko ameze. Sogokuru we, yamaye zana ko adahumeka, ntibyarangiye. Sogoku, ihangane. Ninde? Nikavuna umwuzukuru wawe gusuhuza, ndatabarutse. Yego mwana wanjye, uragahora utabarwa. Nyegura nyegamize. Ihangane muhegure maze urebe ko. Ye mwana wanjye. Zamuka gatoya, gato, ongera gato. Ye, cyegera hino maze wegame ku gituza cyanjye urebe ko wahumeka. Nyega, ye, ngaho uruhuka. Nyakamwe mwana wanjye, usanze ngihumeka. Wageze amahoro mwana wanjye? Yego, naje amahoro sogoku. Se wowe yakuvugishije? Wagenda ntiyigeze akoma, reka da, nazaga nkahamagara shwi data. Sogoku, urumva noneho? Maze rero ukabona mwana wanjye uzaba umugabo. Nyiranturo mbese ari hafi? Ndi hafi. Nguyu nawe ari hano sogoku. Muhamagarire. Nguyu ari hano. Ndahari. Maze ngira icyo mbabwira. Ndahari, tubwire sogoku, turakumva. Nuko maze bana banjye muzagira amata mu Rwanda. Mwakoze mubyeyi. Kandi rero Kavuna. Ndakumva sogoku. Uzamenye iyo nyoko, azamurwanira ishyaka. Yego, komeza, ndakumva sogokuru. Ariko mbaye hamagara Akabayiza nawe adacikwa ku mugisha wa sogokuru, njye ndabona byarangiye. Ngo hamagare nde? Kabayiza. Niba ari murumuna wawe mureke, Ubu uwanyu ni uwo kuntekera itabi. Yewe, kuki sogoko Kabayiza ngo si uwacu? Baramukangwa rwose, gira impuhwe nawe wo kumwe mu mugisha. Uri mu kazana. Sinagenda bucike. Ye baba we, sogoko. Nimwumve yewe ndababwira, nimwumve yewe mbabwire, numva ndenga. Gora harugura ku musego umpereza iryo hembe. Iryo hembe yewe ry'ububiko bwanjye wa mwana we. Ntuzanire Kavuna, reba ngo ihembe riri hahe. Erega. Akira, ngiri ndarizanye. Mpereza. Mbese ariko Kabayiza we, nk'ubu ngubu aba ari hehe ko ngo yumva umurage wa sekuru? Kabayiza we, yewe Kabayi! Ariko Igitanda. Ariko sinakubwiye ko uwo muhungu atari uwanyu? Ariko se sogokuru rwose. Dore Kavuna mwana wanjye. Ndakumva sogokuru. Hubuka wumve. Ndakumva. Dore, akira iri hembe. Akira, mwana. Niritagucira inka rizagucira umugeni. Yego ye. Iri hembe? Kandi niritakwica rizagukiza. Iri hembe? Iri hembe. Witonde, koramo neza, umpereza ibibitsemo ngusobanurire neza. Gira vuba, gira vuba, niho ndarenga. Akira se, burya uracuna sogokuru, akira. Ngaho yewe, tega amatwi, tega amatwi wumve, ureke kumbaza ubusa. Mbwira sogokuru, mbwira, ndakumva. Dore utureba ni utuge tw'inkurakura dupfunyitse muri uyu murama. Akira, ni agakabuye kabuyenge kavuye mu kiyaga cya Tanganyika. Ye? Ariko akira se nyine. Mpereza, mpereza. Shimira wararyohewe, dore ko ntazi uko wigize. Nuko murakoze sogokuru. Ngaho rero pfundikira maze urumenye, ntuzigere ubitandukanya cyangwa ngo ubibike ahandi hatari muri iryo hembe. None se uzabikoresha iki koko sogokuru? Yumviye, uzabibika aho imvura itagwa. Nkubwiye ko nubifata neza bizagukiza, wabifata nawe ukabizira. Mubaza igituma we ntacyo byamumariye ariko. Ariko se sogokuru, ko wabifashe neza ariko ko ntacyo byamaze? Igihe cyari kitaragera yewe, kandi si igihe byagenewe kukimarira wa mwana we, ndeka. Ariko se ko ntacyo wankinze rwose sogokuru, wambwiye naho wabikuye? Umwana nambaza byinshi kandi ndiho ndenga. Tega amatwi, iryo hembe naritoraguye ari iry'umwami umunyaruhago wamaze kwicwa n'intare twabyukurikiye umuhigo. Nuko aguye riratimba, ndatora ndinumira. None se sogokuru rwose, ubu nyiraryo ntamenya ko hagiye urifite ntirizankoraho? Nibyo nakubwiye, leta kwicara izagukiza. Umenya ntuzagire uwo ubibwira cyangwa ibihumbi bihingukiriza, keretse uzarimenya mbere akakubwira nyiraryo, kandi ihinyu ryawe rizagukuraho wa mwana we. Iryo hembe rizakugirira akamaro nuryambukana ikiyaga ugatura hakurya yacyo. Niba ari ukwambuka noneho ndazinduka. Uramenye si ugupfa guhaguruka ngo ugende ntacyo uhunze, urumvise? Numvise sogokuru. Ibyo byose kera igihe ry'izuba ryacanye, Imana nitatugoborera akavura. Tuzahungishwa n'amapfa. Uba rero nongeye ngusubiriremo kuri tayi cyangwa hakagira uri kwiba, urwawe ruzaba rwageze. Nushaka uziyaho rutarapfa rw'agashinyaguro. Yuhuhu, kuribika nzaribika ye, ahubwo nzaryihambiraho. Mbe mukazana wansasiye ukansiga. Karame mukambwe, nguteze yombi. Gusa menye ko ubukwe turi ikiyenzi. Hereza ikiganza cyawe cy'iburyo nguhe umugisha, mugore mwiza. Akira umubyeyi. Uzahaha uronke, mwana wanjye. Uranyubashye ntiwanyinuba, maze uzubahwe n'akavuno usigaranye azagukamire, mugore mwiza. Yego, mwakoze cyane mubyeyi. Cyo mpereza se, mpereza iyo ntebe yanjye cyiyicarire kavuna, mwana w'umwana wanjye, nguhaye ubutware. Abankomokaho bose n'abazagukomokaho bose bazakubahe ingoma ibihumbi. Urumvise? Ndumvise soboko, murakoze cyane. Zahaha urongere hakuno no hakurya. Murakoze cyane sogoko. Fata, fata. Ayiwe sogoku, sogoku, mbe makwira mbayeho ntibirangiye sogoku? Reka turebe. Sogoku. Urushya nyabo, urushya. Eh, sogoko, sogoko, sogoko! Twagira dute se mwana wanjye? Sogoko, niko se kavuna, sigaho, byarangiye mwana wanjye. Ye? Birarangiye, sigaho. Oya. Yitaye. Sogoko. Mba nkwambuye, birarangiye. Oya sogoku. Ye baba we! Sogoku. Turagira dute se mwana wa Oya. data? Oya rwose. Yu, sogoko udusize, sogoko! Ubuse ariko se ma? We dusigaye se mwana wanjye? Niko. U Rwanda ruratubonye nyabusa, sogoko. Sogoku, oya sogoku, oya, oya, oya sogoku. Itahire mukambwe mwiza, udusize ese nyabusa? Ubona igihe twabaniye, none ukaba udusize utya. Ariko se ma, niko, oya, oya sogoku, ma. Umva rero mwana wanjye. Ndakumva. Nta wundi nsigaranye ubu, ni wowe mwana wanjye, ni wowe mugabo wanjye, nta wundi. Uribuka amagambo ba so wanyu bavuze ejo bundi igihe twereraga sogokuru na murumuna wawe yihitiyemo kujyana ngo ajye amutekerera agatabi? Byose ndabyibuka. Bararitsira ngo wabatwaye ubutware, wabatwaye intebe, ariko urarushywa n'ubusa, ntuzabatwara ngo ujye bajye. Ibyo byose mbifite ku mutima, mbwira gusa icy'ingenzi. None se mwana wanjye, ubu tugire dute ko tubaye nyakamwe nyabusa? Dore amapfa yabaye ibamba, abandi barahaguruka bakajya guhaha iyo byeze bakaramuka. Wowe se nyabusa, uri imigambi iki? Mawe se, ngire nte ko ntazi rwose aho abandi bahahira? Yaba nibura nari nizeye bariya ba data wacu, nari kubisunga tukajyana. Reka reka, ngwiki? Uramenye. Buriya se ngaho ngira inama. Yuu, ngwiki? Nta soni mwana wawe? Wowe kubireba, twajyana nkagaruka amahoro koko? Reka yewe, siga, ntongere no kubitekereza. Sike, abo nabo ntibasiba. Mwese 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 mu gitondo kare kare ku iperu, kare kare ku iperu, duhurire ku ikawa ya Kalisa, duhurire ku ikawa ya Kalisa, mwitwaje amashaza, ubunyobwa, inkoko n'amagi byo kwakira umuzungu. Ejo azaza gutambagira areba ibyo mwakoze, ejo. Kandi izo nkoko se, amashaza, ubunyobwa n'amagi bizava he n'aya mapfa koko? Baba we, noneho icyate bazampa ejo kurira izuba sinzagihonoka. Rwose ibyino ndabyanze, biranyobeye, ndabyanze. Hoya, wumvise nabi, ntabwo bavuze ibyate. Yego, ntibavuze ibyate, ariko se uratekereza ko uzabura bizagenda bite? Bazamuhanisha iki se? Si icyate kingana umusozi, ndetse bakagerekaho n'ibiboko? Erega mwana wanjye, aho biri kubitanga birakwiye, ariko rero nkatwe wabishobere bari bakwiye kudusonera. Babasonera, baragusonera se ufite kivurira ngo aguhakirwe? Reka data. Ubu se kandi ibyo byose bahamagaje nzabikura he? Bizava he se, mwana? Yo kavuna, mpfuye urwo baseka amadoga data. Mawe rwose, haguruka dusuhuke. Urabona ino hari umukiro tuhateze koko? Ubu kavuna nzahigwa n'inda yanjye, mpigwe na rubanda ndetse na bene yacu koko, maze ubu bose nzabava mu nzara. Erega nyabusa, ni uko umuntu agira ati urwo mbonye. None se ko uko zivuze ariko zitambirwa, wagira ute? Ubu se wowe ukureba ninticwa na bariya bene wacu bampiga ngo nabatwaye ubutware, kandi n'abari ntacyo bamumariye, nzicwa n'inzara n'agahato. None se mwana wanjye, aho uzajya ntuhasange agahato, uzahakura hehe? Kandi nta n'aho uzasanga abakunzi gusa. Mawe rwose, umwami ntiyica, hica rubanda. Tugende, wenda nitugera ahandi nzahakwa ngabane nk'abandi. Reka rwose, singiye kuzira intebe. None se yo nzayicarira ntasamuye? Ubu se byo bimariye iki? Haguruka tugende rwose, inzira zikigendwa. Ariko kavuna mwana wanjye, nyumvira, ibindi byose ntacyo bitwaye, ahubwo njye ikinteye imitima ihagaze ni aya mapfa gusa twugarije. None se we ntubibona? Kandi nyamara ngo iyo za Bwanacyambwe imvura iragwa. Ntiwumva? Oya rwose, wagira ngo tuzagenda abandi baradutanze iyo tumwara mwari koko ma. Erega nyabusa, no gusuhuka ni inkuru barirwa. Ni inkuru barirwa. Dore kera so akiriho twigeze gusuhuka tugiriya mu Gisaka. Hanyuma se ubu turacyakora iki twagiye? Wabanje se ukambaza uko byagenze n'icyatugaruye. Wenda iyo mugumayo nanjye mba merewe neza. Mwana wanjye, nuko wari ukiri muto. Niba utabizi, umwanzi aragasuhuka. Aho rubanda kuko twarahageze, turahakirira karahava rwose. Ariko se twahavanye iki? Uko twagiye siko twagarutse. None se uwo mukiro undatira mwahakiriye wagiye hehe? Yewe, nuko nyine ngo ntawe urata inkovu z'imiringa, naho ubundi twari tumeze neza da, sinkubeshye. Twari dufite abaja, abagaragu, tutunze imbyeyi n'amashashi, yewe. Ye? Reka sinakubwira, ishyari ry'abantu ribiduturumburamo pe, turabisiga tugaruka amaramasa. Tugira ngo ni irya none, mwana wa. None se nyine icyo gihe iminsi mibi ntiyahise? Ngwino tugende, wenda natwe twazagaruka ibibi byose bimaze kweyuka. Aho gupfa none napfa ejo. Kandi rega ahanini si umukiro nshaka, ndashaka amahoro, nyabonye nanyurwa. Ubwo nanone amahoro aruta byose koko, mwana wanjye, nibyo. Iyo haba nka kera se, komba mpagurutse nkajya kubaza abahanuzi niba tuzagenda tukaronka. None se wagiye nyine? Nagenda se njyanye iki? Ko nabaye nyakujya nyabusa, najyana? Simbona se wirirwa wipfumagura intoki ngo uraboha ibiseke? Wafashe kimwe muri biriya, nyiramacukiro hari icyo yanga? Ahubwo haguruka ugende vuba butarakwiriraho. Ni koko, ari kunyunguye inama, mwana wa. Ariko se agaseke mfite hariya, ko ejo nari kukagura udusaka tw'agatsima nyabo, ningatanga tuzamera dute, ko nta kindi nizeye? Mawe rwose, iby'ejo bibara b'ejo. Igiseke uzaba ibindi, icyuha cyo simbona ugiye kugisoza. Ariko nibyo koko, mwana wanjye. Hava ahubwo mpaguruke ngende, iki nzagisoza ejo nkirumye. Ndagiye ahubwo, reka ngiki. Ese kavuna mwana wanjye, ko ntinya uruzi, noneho ndabigenza nte? Humura, tambuka neza, dore uratuje, nta muhengeri uhari. Nagiye kera kubusa. Reka ahubwo Kanyago. Ziture iki gihare twambukire, ndabona nta musare uri hafi. Ndabigenza nte se? Ye. Ngaho. Gusa ngikandagire hejuru. Icara tugende, ntacyo. Eh? Ye. Ye baba we, ndazibandwa nzita izande. Tera intambwe ngaho. Yego. Uretse mbanze nshyireho uku. Oya, banza uko ushaka, banza uko ushaka, ariko ugire vuba kuko nyiracyo dusanze rero ntabwo twamuva mu nzara. Ngaho. Ndabigira ndetse mwana wa? Oya, tambuka, tera intambwe maze umfate mu ntu, komeza, ye, komeza. Komeza. Komeza tugende, humura. Ndabigira Humura. ndetse, eh? Humura. Ryangombe rya mama na data, nutwambutse uru ruzi nzakwitura icyo nzatunga mbere tugeze hakurya yarwo. Humura. Urakomeza ya mitwaro itaza kugwa mu mazi. Ndayifite. Cyakora ukomere kuri rya hembe ry'ububiko. Iyo agashya kera tukambuka, naho ibyo byose byo bimbabaje, niba babarijwe n'amagara yanjye. Ave wimfata cyane mu nda, uratuma ntagashye. Nge. Humura, izo ni imvubu, ntacyo zidutwara. Ubu twambutse, turi hafi kugera ku mwaro. Ntubona uyu musozi uri imbere yacu? Uriya ureba, ntabwo ubona uriya musozi? Ndawureba. Niwo bita Nyarubuye. Ave se, ceceka, ibyo si ibyo ndimo mwana wa. Byose ndabyumva, ntacyo numva, ntacyo mbona, ndabona ngeze hakurya. Humura. Cyangwa Imana y'u Rwanda nkongera gukandagira ku butaka. Ariko mawe ntukihebe. Basigaho mwana wa. Ngaho ruhuka, ubu twambutse, nta kundi. Cyo hinga nkwereke. Yego. Hinga, Yego. tera akaguru hakurya uve, tera umusozi, ye. Yego. Komeza n'iyo mitwaro. Yego ko Cyo nyagasani. hinga, jyewe mbe nzirika iki gihari, ba nyiracyo baragisanga hano. Mbega ye, ntazongera kwambuka uruzi kavuna mwana wanjye, ashwita wamike. Enda mfasha, ngaho terura iki giseke n'urwo ruboho bishyira imusozi. Mpereza hano aha mani. Ntema, ihembe ry'ububiko riri hehe? Kutasubiza kandi bari ntaryo. Reka kavuna mwana wanjye, ndakubona nashobewe. Ngo iki? Nashobewe rwose. Gera hakurya ndakubwira, tugeze umusozi ndakubwira uko byagenze. Ngo iki? Nkananirwa kubikubwira tukiri muri nyina. Mawe, sogokuru ambwira ko kariya kabuye kabuyenge ninkabura ko ku byanjye bizaba birangiye, ntitwari kumwe? Twari kumwe. Kuki ibindi byose utabiretse ngo bigwe mu mazi ariko ukomere ku murage? Shyuhuhu, burya koko inzira ntibwira umugenzi, niko. Ndarikoze. Koko. Mwana wanjye, ihangane. Ihembe ry'umurage. Ihangane rwose. Nihangana, nihangana iki? Njye se nari nanze ko Nihangane, nihangane iki? tuzarongera iyo tugiye mwana Oya. wanjye. Oya, birarangiye ibyanjye, ndarushotse. Oya, Ngaho tegereza abatari Oya, bazi mwana kukwambutsa usubire muhira. Oya. Ariko ndarushotse Ubu rwose. nyambuye siga. Amahoro Mwana, yanjye garuka siga. nayo, nayo, nta yandi, nta Oya. yandi. We. Oya. Oya, siga mwana wanjye. Singusize nkwanze, ariko nta kundi, nta kundi nabigenza, ndazirika. Mbabarira akavuna rwose, we kunsiga muri iri shyanga rwose. Oya, ndarushotse. Ah, oya, ubu nyambuye. Ndekura, ndekura, ndarushotse Oya. rwose. Iwacu aho se umbwira Nta yandi nyabusa ngo makiro bansubizeyo nabasubiranye iki ngusize? Nta yandi Garuka makiro, ubu niba udashobora nyambuye. gusubirayo ukomeza urugendo, ariko jyewe ubu Oya. tubonaniye nageze mu bigwi byanjye, ubu ndagiye. Oya, ubu nyambuye pe. Oya, ndagiye. Oya, kavuna. Ndagiye. Mwana wanjye rwose. Ndekura. Sinakuvunira icumu ryawe ku ivi rwose, ntaho byabaye. Ndekura. Kirazira iryo rinyazi ry'ihembe rwose ryagiye ndireba, ariko ngiye Ndekura rwose. kuritangira rirancika ryokanyagwa, mbura uko mbigenza rwose. Ndekere nagira ihangane mwana wanjye, ihangane. Nagira neza, ubu se njye nari niyanze mwana wanjye, nari nanze ko tuzaronka. Ubu nyambuye sigaho. Garura umutima mwana wanjye, cururuka. Cyakora Kavuna mwana. ndakurenganya. Ihangane. Ndakurenganya rwose, data wanyise kavuna niwe anteye umuruho wose. Ubu se koko mbaye iwande? Nta cyizere na busa gifite cyo kubaho kwanjye. Mbabarira. Ariko mawe Rwose, ihangane. wanditse nkigendera koko. Ihangane. Ubu ngubu ibyanjye byarangiye, ndagowe pe, ndagowe. Cyakora niba uhisemo gutabara nanjye ntunsiga turajyana, urarushoka ndushoke, njye naba nsigariye iki se kandi? Mwaramutse mwa bagenzi mwe. Uraho wa mugabo we. Yego. Se wa musore we, kubitse umutwe mu maguru, ni amahoro? Amahoro yanjye ni make, ndeka wa mugabo we. Ni irihe shyano se shahu uboneye kuri umusozi wacu ngo nkurwaneho, ko ntawe umenya iyo buzirageze? Ndeka, iringwiriye ni irya nyantango, ntiwashobora kurihanura. Wa mugabo we rwose, wamunkendahendeye. Agahaguruka tukagenda ko amanywa agiye gukamba tukiri hano kandi tujya kure. Muragarukira kure kungana iki se? Mubaza arakubwira niwe uhazi. Erega wa mugabo, wikomereza urugendo twihore tutavaho tugukerereza. Ha, mwambwe iyo mujya da kuba burya ngo inshuti iva ku nzira, wenda ntitwari gufatanya urugendo. Turajya gushaka igihugu cyaruta ikindi, niba nawe ariyo ujya utubwire dufatanye urugendo. Ngenda garukira mu Bwanacyambwe, ngiye kugishisha ziriya nka zanjye. Inamapfa yarateye, ubwatsi buruma, cyakora iwanjye muhira ibyo kurya birahari da. Databuja, se ko natwe ayo mapfa ariyo twahungaga, mudufunguriye ntimuba mutugiriye neza, niyo muhira ari hafi hano? Dore uvuye muri aka gashyamba urarenga urugo rumwe, urwa kabiri ntiwanjye. Uri ntegereje bene data ngo bandongoze izi nka, none ndabona batinze. Cyakora cyo niba ushaka ubuhake shaho, urumva? Ndakumva databuja. Twayobora umukecuru imuhira, naho wowe ukazambera umushumba w'inka zanjye, ukazajya wibera yongeyeho ku biraro iyo mu Bwanacyambwe. Databuja, si cyo nshaka ko ari icyaramutse umukecuru wanjye nanjye bugacya kabiri. Ahubwo murakoze cyane databuja. Ngaho noneho muyobore arebe ukuntu yahagera atayobye, ahasigaye natwe turongore hakiri amafu. Mukecuru. Ndakumva. Dore uzamuke muri aka gashyamba. Yego ye. Ntugaheraheza. Yego. Urabona urugo rw'umutindi, urumva? Yego ye. Ururenge urwa kabiri ruzitije imiyenzi. Naho aho ni iwanjye. Yego ye. Ariko se aho iri shyamba ni ryeru, nta nyamaswa zirimo databuja? Mukecuru, humura. Humura ntazo, inzira ni nyabagendwa. Yego. Nugerayo ubabwire uti umutware kirihahira Yego ye. arantumye ngo nimunyakire mumfungurire, ngo nava ku biraro byo mu Bwanacyambwe ngo niwe uzanyitegekera. Nuko murakoze databuja. Murakoze rwose, shyuhuhu, ariko uzamenyera icyo kibondo. Dore niwe ngira wenyine, nta wundi mba nkwambuye. Utaravuze kandi ngo Kuko umureba uko niwe nsigaranye. Yeguye. Utaravuze kandi ngo Yego ye. muntuze mu ndaro yo mu gikari. Ye. Ngaho genda. Ye, nuko Cyo ngaho sha. Niyo bantuza Cyo tambuka, tambuka wegere. Umva mukecuru. Yego ye. Maze kandi abagabo batatu muhura iyo njyo mu nzira, ubabwire uti nimubashe, uti nimubashe abayagenda muramusanga imbere. Ye. Sibyo? Ndababwira databuja. Ye, ngaho sha, tambuka imbere wegere. Nshirira hejuru, uretse nshirire hejuru uruboho, maze ngerekereho n'icyo giseke ngende. Cyava sha. Cyakora ndacurwa nabi umwana wanjye, sinzi niba hari amahuriro yanjye nawe. Uhumura, ningera nkabona hari ubuhahiro nzamusaba kuza kugutwara tubaneyo. Kandi ntugire inkeke, ubwo ari ukohereje buri uzafatwa neza kugeza igihe azagarukira. Ni umubyeyi rwose, Gusa ndamubona. nanjye mfite inkeke zo kuba ngiye nsize ihembe ryanjye. Ubu yenda iyo nguma hariya ku cyambu sinari kuzagira Imana y'u Rwanda nkongera kuribona. Cyo ngaho sha, ngaho zijya imbere mukecuru, ngaho genda. Ngaho zijya imbere zidatana sha. Yego databuja. Mawe, ngaho urabaha Imana, nibishaka tuzongera tubonane. Tuzabonana mwana wanjye. Ngaho. Ngaho ugenda ugira amahoro, ugende neza rwose. Mukecuru, ngaho ihute, ngaho sha, zijya imbere sha. Cyaka vuba po. Ingo, ingo, ingo. Ukomeze iyo nzira sha. Niyo niyo niga niyo tujya. Ingo, ingo, ingo. Hagarara sha, hagarara, ndabona inka zikanze, sinzi icyo zikanze sha. Menya inzira atari amahoro. Umva, uzireba, urumva? Ye. Uzireba ntizitane, ndaje ngiye kwituma. Ye. Reka mbe nicaye ntiruhukire, menya urugendo rukiri rwose. Dore uretse databuja wirukana habaye iki se? Kandi reka nanjye mpaguruke ndebe da. Mama, ese nanjye niruke koko? Ongera ukesha. Uregesha. Hagarara. Niko, dore cyakewe. Ongera wicara kapurumwe. Gasore kicaye. Urukana gutera icumu. Ariko mutwara rwose. Ntabwo hariya abagabo bambaye. Reka ngitere icumu shaka. Oya, have. Have, oya, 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 bukiuri. Ubwo kitirutse. Kusha. Izina zacu zisoro ziyane. Rwose batwara rwose, izi nka ntabwo ari Izi nka za databuja ntabwo ari izanjye, ni zuriya mugabo urenga hariya mu gikombe. Uyu mugabo. Dore nguriya mu gikombe, ntabwo ari Kwita. Ya baba we, rwose ntabwo amabuye nguriya. Kusha. Niko sha. Ubu se murampora iki koko? Turaguhora iki? Ariko Izi nka zikuye. Niko sha. Uwo mugabo ari sha, umugabo ari. Namwe mwambabariye. Ngurarenga sha, ngurebe ko sha. Uriya mu gikombe ntabwo Kiriya cyihorere, kiriya cyihorere. Komeza ufate kitagucika. Murampora. Hagarara. Ndapfuye we, data we, data we. Murampora iki rwose, murampora iki rwose? Ariko mwabatwara mwe rwose, mwambabariye, murampora iki kuzi nka atari izanjye, ari uriya mugabo wacu rwose. Muragitange, muragitange, shaka kagabo we, muragitange. Ariko wambabariye rwose, databuja, rwose rwose wambabariye, databuja. Niko ngisamo. Izo usherekaniza databuja rwagindakira ni zaso. Ni zaso. Rwana. Ariko rwose mwabariye. Arangije we, kuzi nka atari izanjye. Wambabariye rwose. Icara. Ndapfuye nawe. Icara. Twakubwira icara. Ndapfuye we, murandenganya rwose, ntabwo mbabegera. Uriya mugabo mwari kumwe niwe utatubeshye yitwa Nisha. Vuga. Rwose mwoka mwe, simbizi, simbizi rwose, ni mumbabarire, ntabwo nzi uko nta nubwo nzi izina rye. Vuga izina. Rwose akambwira ko yitwa Gihahira, ariko ntabwo muzi. Turagukunda. Rwose murandenganya, simbizi. Amagambo y'abashimutsi da. Ambwira ko yitwa Gihahira. Cyumvishe neza cyane. Turakukubita ku buryo utazongera gushimuta. Kubita ariko sha. Kabari kubita. Mwambabariye, mwambabariye we. Igice cya kigabo barakizanye we. Mbega igisambo. Ubu muragira uko kingana ukanyago. Uriya ni so sha. Uriya ni so. Oya. Uriya ni so. Sinababwiye ko atari data, ko ntanamuzi. Nimunde kurerwa ngo yitwa kiriya. Nimumwigeze hino. Nimumwigeze hino maze mwibarize neza. Ndekura ngaho. Niko sha. Niko. Izi nka ni izande. Izi nka ni izande wakigabo. Bahore mu ijosi. Kagambo. Wowe nyaruka ugende utangire ziriya nka zigaruke zitaza kuducika. Ngaho se boko. Izi nka ni izande. Simbizi. Ntubizi? Simbizi. Ava se wimfura ubwanwa. Tanzi kibohe, banza kibohe gikomeze kitaducika. Wimfura ubwanwa. Kibohe. Kubita. Kanyaga cyane kibohe. Kubita. Abagabo bameze batera. Kubita cyane. Ayiwe, uwo ni cyane. Niba gukenyage niwo watumazeho inka zacu wagakanyaga cyane. Gikomeze cyane. Gausha mwese, mwese. Ushaka nimara agahinda. Gausha nikitubwire neza. Nanije agatuza wa. Tubwire neza. Tubwire neza. Oya ndapfuye we, nimumbohore we. Bakuhora. Oya n'igiceceka nicyo kinteye ibi bizazana. Niba mbwiye ngo izi nka nizawe ugishishije mu bwana cyane. Niba ashaka bagikubite. Ngaho subiza. Oya Kanyarwanda mwana wanjye. Kanyarwanda mwana wanjye rwose. We nyitakana twafashwe nta kundi. Mera dupfe kigabo. Nimwumva? Nimwumva? Niba tubeshye ngo uyu mugabo ni umuzi wa cyane. Niko tubwiye ngo cyo. Ikubite nacyo. Cyafashe. Gikobara imennye we. Rwose arambeshyira, ntabwo ari data. Ntabwo ari so. Karagira ari mu. Ahubwo nimumubaze n'izina ryanjye mwumve ko ari izi. Ngaho wa mugabo tubwire. Tubwire izina ry'umuhungu wawe. Ngaho tubwire. Uyu muhungu ni imfura yanjye yitwa nde? Bohora mu ijosi. Ariko we wibye na kera wa gisambo. Iki kigabo ni igisambo kuva na kera. Yitwa kirubana kubita n'ikite. Yitwa Kanyarwanda. Yitwa Kanyarwanda ni imfura yanjye. Niba atakubeshyera yitwa nde? Arambegera, jyewe nitwa Kavuna rwose, ntabwo ndi Kanyarwanda rwose. Mwe ababyeyi mwe nimumbabarire, jyewe nitwa Kavuna, sindi Kanyarwanda. Aho sezibanye. Amukira neza. Soko byo ntabyemeza neza. Ariko ni mubikubite. Reka nkunyu. Kubita cyane. Nyamuna. Nyamuna mukubite nkone zabo. Cyakora ndi umunyarwanda ariko sinitwa Kanyarwanda rwose. Ahubwo rwose ni mumbabarire nsubire iwacu sinzagaruke, nicyo nashakaga ndakibona. Umuhungu wanjye. Aho turi kitubwiza uko kigiye Kanyarwanda. Iwacu ntera hakurya Kiyenzi, ndetse umutware waho yitwa Rwarinda rwa Rwabigwi ni umuzigaba. Nimusanga mbeshya mu nyico, ariko ni mumbabarire. Kiyenzi cyane. Ariko mwana wanjye rwose. Mwana wanjye rwose wavugishije ukuri ko kubunza ibinyoma ntacyo bimaze. Arababeshya. Arababeshya iwacu ni mu Kinyaga cya Mpimuranye. Ariko ibi bisambo bimeze bitera? Ariko se ngo turamenye uvugisha ukuri ari nde? Kabarisa rero reka nkubwire. Ngewe uvugisha ukuri. Aba bantu Tubashyire databuja. Niba uri bubibarize neza iyo bava n'iyo bajya. Ye Kalisa we, ni mu kanyaga iki kigabo, mu gikanyaga cyane. Nimumfashe di. Dore kariya kana, dore Aka kana. kana reka nze nkabohore. Nanjye ngiye kubona ngo garura ziriya. Mugire vuba. Ye, ndazirinze rwose. Ko mutakijisha amaboko byose, mugire vuba. Reka ni ikigango. Cyangwa rya data na mama, murakoze. Iki gitero nzatura intango. Cyakira iki gihe basha, niko cyakira iki gihe, dore kiraducitse. Nimureke nimutabare. Oya, nimukireke, ni ahandi ntaho kigeze ashakira kiragwa mu nzira. Nimukireke, nimukure icyo kigabo, ahubwo twigendere ducyure umuhigo wacu. Mwanyuze kukiboha, tugende. Gashi. Oshi. Mujyane mu gisuka. Nyamuneka. Yamanye iki kiboko. Nyamuneka. Ariko genda n'amahoro cyarabimaze. Nyagasani se, kumurembo wenyine bya bisumizo abatutizi wenda bakizwa n'iki? Reka nikinge kuri aka gahoro, yenda ngize Imana nabona inyamaswa ikanyanura. Ndarembye pe, kuva mu gitondo ngenda kugeza igihe bugorobereye koko. Niba rero ntagira ibi bikomere n'inyota n'inzara, nzi ko numva atagitutiraho ntiyambonyera. Yewe wa musore, ugenda ubundi ngo ndamurira ishyamba, urashaka iki? Uraho? Ni ukubyumva wa mugabo we, niba ndaho simbizi. Wakomerekezwe n'iki ko nduzi wabahinya mu mubiri wose? Reka ubu ndebe ko nazize urw'abagabo wa mugabo we. Oya humura, mbwira wabaye iki? Ariko urambariza iki wanditse nk'ipfira urwo mpfuye wa mugabo we? Oya have kuryama aho ngaho utahasinzirira, dore ni mu ishyamba. Ba wihangane umbwire icyo wabaye. Humura ntabwo ndi umubisha. Niko uraturuka he? Navuye iwacu ikiyenzi ingana mu bwana cyangwa ngira ngo nahasanga igihugu cyari cyo cy'iwacu, none dore mpfuye urw'abaseka ukagira Imana we. Ese ubundi aha turi ni ku wuhe? Ubu turi i Nyarubuye, kandi rwose humura ntabwo ari kure cyane y'iwanyu, ni uko gusa wambutse Muhazi, naho ubundi si kure cyane. I Nyarubuye na Nkomango wa mugabo we, ntumbeshya? Oya. Igihe nagendeye ubu ndacyari i Nyarubuye. Ngira ngo urabeshye, nawe iwanyu ntabwo ari ino. Naturutse iwacu mu gitondo agasusuruko kose, none dore ririnze kurenga. Ubu ntumbeshye ndacyari i Nyarubuye koko? Wese ndi uwino, singubesha, aha turi ni Nyarubuye. Ariko se abagome bakugenze gutya mwahuriye? Reka wa mugabo we, nazize agatsima kanjye k'impamba nari nitwaje, nkura n'ibisumizi birakanyambura, niko kungirira nabi bene aka kageni. Ariko se ubundi ndi wari uzi ko iri shyamba ntawe urigenda wenyine ngo ariheze? Wagize amahirwe cyane, niyo udahura n'ibyo bisumizi ntiwari gukira inyamaswa. Ubundi twe duturiye ishyamba ntawe uryinjiramo atabanje kwisiga imiti ituma zinukira zikamuhunga. Wa mugabo erega inyamaswa mbi ni umuntu. Inyamaswa shyamba yo ntacyo yantwara, sogokuru yarazindasaze. Ariko se ubundi ko nakubwira nturuka, wowe witwa nde kandi uraturuka he? Je nitwa Kanyankore, ndi umugaragu wa Rwizibukira umutware w'ino. Ubu yarantumye hano mu ishyamba kumushakira umuti w'inka ze zadutswemo na Muryamo. Nyakugira Imana se, ubu tujyanye ntiwansabira nibura icumbi rya none, ejo nkikomereza urugendo rwanjye? Humura nanze ngusize hano databuja akabimenya sinamuva imbere. Ni umunyampuhwe cyane kandi akunda bikabije abantu baturutse aho hakurya ya Muhazi, ngo hari umugabo waho wigeze kumugirira neza cyane. Nagize Imana se akanyakira. Humura rwose databuja ni umuntu mwiza, aragufasha kandi ntugira n'Imana no kuguhaka azaguhaka. Sinabihamya, mbona mpora mburiraho abandi baronkeye wa mugabo. Oya humura wikwiheba, numva ngo imbuto y'umugisha yera ku giti cyo mu ruho, ahari wenda nawe Imana yazakwibuka. Reka tugende nzane umuti wazo nzize hariya, tugende gusindagize tugire aho akibona, maze databuja ararakubonye. Ariko ndabona ufite ubwoba cyane. Oya ntabwo ari ubwoba, ni ukuremba. Ihangane ni bugufi, ntabwo tugiye kure. Kalisa we, bite? Uriya se wa musore mushimusi wari kumwe na cya kigabo sha? Uzikariwe? Musumire sha, utatangiye gukeba gusa tongera kuguca. Nancika ndababwirwa amadoka binyabanga. Noneho nta kundi mama yambyaye. Ntabwo ucike mutanga mufate. Wa mugabo nzanye ari igiti yewe. Ntabwo ucike. Arabuze nta kundi. Rwanjye rwageze we. Ndakura ariko. Urongera kucika shanjya neza. Urakujyana he? Wiruka gusa. Nkagukubita nuko gukubitira mu rugo rw'umutware bibujijwe. Ndekura ubu nageze mu maboko y'umutware, aranyica cyangwa nyikira. Warugiye kushimuta nanone. Sanga ubundi. Agukiza icyo washaka. Ukuntu bagifite vuba. Aho ntibagize ngo data baje bashyigikira ibisambo. Ubwo bubasha bwo kwihanira mukuramo abantu amaso mu rugo rwanyu mwaruhawe nande? Umutware ni amacu y'abajura n'abatinyuka kubikora. Dore iki ni cya cyana twababwiraga twafashe hamwe na se bashimuta inka zawe databuja. Niwe mwavuga ngo wabacitse? Niwe rwose. Se muravuga ngo ni umwana sindeba ari umusore? Amashyo wa mwana uzi gushimuta ubushyo. Amashongore databuja, ariko barambeshyira rwose, ntabwo ndi umushimusi rwose. Niwo mugabo bavuga ngo ni data, ntabwo muzi, twahuriye mu nzira nigendera. Naho nimwe mukibohoye sha, maze mukizane numva ibyacyo nacyo. Hariya sha, nguriya sisura mwihakanye pe. Mutware rwose uriya mugabo simuzi, nimusanga mbeshya mu mpano uko bikwiriye. Hano mugikubite gishirizima maze munege icyo nkibaza. Ba rwose mutware Jehova zamba sinde gisambo barambeshyera. Ngaho vugisha ukuri turebe kutari cyo. Uyu muhungu mwahuriye hehe? Rwose databuja, uyu muhungu niwe mfura yanjye simba. Arabeshya rwose mutware, ntabwo dore ko ngana uko simba. Ntabwo rwose mutware arabeshya, ntabwo ari wembajije. Niko wakigabo. Ntabwo nakubeshya mutware, mbaragaje imvi rwose. Ndabyumva. Iwanyu ni he? Iwanyu ni he? Iwacu mutware se iwacu ni mu Buganza bwa ruguru. Wumva cya kigabo ko gipacapaca koko? Oya rwose nibyo. Kare ntiwatubwiye ko uri mu Kinyaga wagisambuwe? Rwose navuze ko oya, ni muri kimwibarize ye. Ubuganza bwa ruguru. Reka nkwibarize sha. Ndakumva mutware. Umutware wanyu ninde? Umutware wacu ni Mpambara mutware. Uyu mwana wawe se yitwa nde? Rwose yitwa Kanyarwanda sinkubeshya. Oya ntabwo ari byo, arabeshya rwose mutware. Kikashaho ntabwo rwembajije. Ubone urakana ko ngo yatari so. Uyu mugabo uretse no kuba data no kumumenya ntabwo muzi data mujise rwose. Uyu mugabo twahuriye hariya ku ruzi nigendera, ambaza aho njya, mubwira ko ngiye mu Bwanacyambwe. None ansaba kumufasha kurongora inka yari afite, ambwira ngo razigishishije nanga kumusuzugura databusha. Hariya sha, wewe iwanyu ni hehe? Iwacu ni mu Buganza bwa ruguru databusha, akaba ari mu bwatsi bwa Rwarinda rwa Rwabigwi w'Umuzigabo. Nta nubwo rwose nitwa Kanyarwanda uretse ko ndi umunyarwanda. Izina ryanjye ni Kavuna. Rwose nimusanga mbeshya mu mpane mwihanukiriye databusha. Ntabwo mwumva mwa abantu mwe. Uyu mwana rwose mwamurenganyije, aravugisha ukuri. Aravuga ukuri rwose. Uwo Rwarinda ni utwara Ubuganza bwa ruguru. Naho kiriya kiramwamwanya wagira ngo nikize naho Ubuganza buherereye. Ndahazi databuja. Uhamenye iki? Ndahazi. Mukijyane mugikubite buri gitondo ibiboko 16. Murakoze mutware. Icyo cyo rwose cyari gikwiye no kwicwa. Kubona kibeshyira umwana koko tukaba twaramugiriye nabi akakageni. Cyo mutware muze mutware rwose yaba mwari mukimpaye nanjye ngo gikubite nibura urushyi rumwe. Urajye kubita se shahu, urushyi rwawe hari icyo rwagitwara. Urabona ubashije. Ese harya shahu iwanyu ni kuwuhe? Iwacu ni Ikinzi yateganye na Nyagahandagaza databuja. Ndahazi shahu. Uri mwene nde? Ndi mwene Maburakindi wa Karuhije databuja. Bishyushya mpayinga. Uri mwene Maburakindi sha cyangwa urabeshya? Ndiwe rwose. Ye? Aracyariho? Oya, yarashaje databuja. Yo. Yarasha. Tambuka mu gikari baguhembure. Yakanyankore we. Karamu wambaye rashonje. Enda hano sha. Jyana uyu musore ndamugushinze. Umwondori namara gukira uzamunyereke. Yego databuja, ndabikora uko bishaka. Murakoze cyane databuja. Nuko sha Kanyanku, urasiye no kuzamunyereka. Nzamubereka. Sinakubwiye sha. Sinakubwiye ngo numugiraho urabugeze igorora. Ayiwe. Iki? Turi umukecuru wanjye. Ari he? Umukecuru wawe? Uri urimo woza ibyansi ni mama umbyara. Ariko siko musa koko? Reka zimusuhuze ndaje. Gira vuba ariko. Mawe mwiriwe. Yego mana y'u Rwanda. Kavuna mwana wanjye. Ni wowe? Ni jyewe maye. Yo, wabaye iki se nyabusa ko nduzi wahindutse urugina rw'amaraso? Ibyanjye byihore nzabigutekereza twitonze. Yewe nyagasani we. Wese hano hageze uti. Nari mfite umutima uhagaze ngira ngo cya kigabo cyakuyoboye mu gice cy'ibisambo byene wabo. Burya nakomeje inzira yandangiye. Ngeze hano mvuze uko yambwiye bose bampa inkwenene ndashoberwa mwana wa. Ndashoberwa pe. Ariko bakwakiriye neza. Bambajije aho nturutse. Mbatekereza byose ntacyo mbakinze. Nuko ngize Imana mbona baranyakiriye, ngibyo byanjye. Yewe, ndumva ari inzozi pe. Reka ntabarwara. Reka ngende, barantegereje. Tuzaba tubisubiramo niba ndamutse. Nibyo mwana wawe. Ibyo ari byo byose, Imana ishimwe. Genda batatubonamo abarebwe, tuzaba tubivuga ubundi, genda. Uriya mukecuru se ko nawe yaje none, mwaje gutandukana muti? Yewe, tugende, ndabigutekereza twicaye hamwe. Kalisa we, ni akazi kanyu. Dore ibyo mwanjutse bigiye gukora ishyano. Bigenze bike? Dore databuja ahisemo gusangira nakabona ku mbehe imwe. Ntibishoboka. Ni akazi kanyu. Yewe we. Kandi mwabandi umwe nababwiye ngo muzangoraho, muranga murananira. Yewe we. Ngiye kubivuga kugira ngo mbure databuja ungunda rero. Umva aho ubereye imbwa rero, ahubwo ihute vuba maze ubiterure atarabiyeho, maze ubizane tubimene. Umva ngo aranjuka da. Genza se. Nimara kubiterura se, ndamubwira ko bitewe n'iki kumugaburira ngagaruka kubitwara. Yewe, ntubure icyo umubeshya. Ni akazi kanyu. Ni akazi kanyu nabuvuga yewe. Mu maki. Ubu ni mwanzukira gike ariko. Aho ni mumvara ubwo urakererwa gusa, genda umihute, genda umuze kubiryaho nushaka kubivuga. Yewe, ndabivuga. Giye kubiryaho, genda ihute. Ariko ndabivuga. Ihute se nyine, ihute. Ndabivuga yewe, ndabivuga. Ihute se nyine nushaka kubivuga, ariko ihute ugende. Nibyo, ndabivuga. Tabaye amasezi ko hataramye niko kanyamu niki guteye gukora icyo ukoze sha. Databuja, ni mumbabarire sinabishaka. Oya sha, oya, mbwira wakubwiye gutinyuka kumena ibiryo ntangiye gufungura. Kanyamu ari gusiga nyubaho kabikabije. Databuja rwose ni kapfa n'amaheto. Rwose ni Kalisa na Kabarisa banzutse rwose databuja. Mbabarira rwose sinzongera. Bagushutse iki? Bahamagare baze hano. Gaho vuba. Erega databuja, n'ubundi ndabona muzanzira ibi bintu rwose binteye akantu ntibisanzwe. Oya, ngiye ahubwo ndumva ari urushisho. Utewe akantu se nuko yashatse gusangira nawe. Oya databuja. Oya, ndagira ngo nkwereke rwose ko ntakikubera mu bagaragu banjye. Ahubwo uri umwana wanjye. Ndetse ntuzongere kunyita shobuja. Kuva uzajya unyita umubyeyi. Biranshimishije rwose, ariko rero nzabizira. Cyangwa bo bazakuziramo kimwe. Ngaba ndabazanye databuja. Turakwitabye databuja. Mbese ko muri guhinda imishyitsi. Hariyo ngo bagushutse ngo iki? Databuja ngaba ndabazanye, nirabyivugira batagira ngo ndababeshera. Ngaho mwicare hasi murambye. Mpereza ikiboko cyanjye mbanze mbumvishe icyo ndicyo. Mutware rwose tubabarire. Tubabarire n'agasuzuguro kameze gatyo. Rwose turabibabwira ariko turababwira icyabiduteye. Muremera ko nimwe mwashutse Kanyankore kuza kumena ibiryo by'umutware? Rwose ntabwo twamushukagaho. Twagize ngo uribeshye ujya gufata ifunguro ritari ryawe. Umva uko byabaye mbese mwabikora kimwe. Ubwo se mubona ko ndi igisambo cyangwa ndi igicucu? Babakubita iwo ku 8 maze kugasuzuguro gashiri. Mutware rwose mutubarire twibeshye. Mwibeshye. Mbese ubundi mwabiguwe n'iki ko nabwe mumwiheze? Mwabibonye muti? Databuja twakoze icyaha cyo kuguhengereza. Naho ubundi rwose nta bugome bundi twari dufite rwose mutubabarire. Icyo nacyo ni icyaha. Ni icyaha ndetse gikomeye cyane. Guhengereza shobuja aho yihereza. Sha, nuko nyine sanzwe mbaziho abagaragu beza. Naho ubundi mwagombaga gukubitwa mbese simbizi ariko ubutandi muzanyira. Ngaho nimugende mukubitwe iboko 8. Buri muntu. Nimwongera hasigaye muzambona mbanduka mishwishi. Murakoze cyane. Ngaho nimigende. Mbega. Ni igitangaza rwose. Kanyankore rero. Ndakumva data. Niwe unyumve neza kandi ubibwire n'abandi bagaragu. Ndabumva databuja. Kuva ubu Kavuna mugomba kumwubaha mwese. Nta kibarwa mu bagaragu banjye ahubwo n'umwana. Urabyumvise? Ndabyumva databuja. Uzamwubaha nijye azaba yubashye. Uzamusuzugura kandi ngiye bazabasuzuguye. Urabyumvise? Yego, ngiye kubivuga. Ubibwire abagaragu bose. Ngiye kubivuga. Yemwe basha, masabire. Mwanshonge musigara mwigaramiye koko? Musigara mwigaramiye. Muzi ko bitwe hariya. Baranyishe. Urushyize n'ibiboko 8 tugiye gukubitwa urumva wowe. Nimwe mwabyihamagariye babakubite. Iyo abimenya twese twari gushirira ku icumu ndetse n'iwacu bagaterwa itabi. Ahubwo Imana igira amaboko. Ariko iyo nyana y'imbwa y'umusuhuke yahaye ikidatabuje koko. Ni akazi kanyu rero mbonye ngizi rya none. Numushaka kandi mumuhakweho. Aranyeruriye ngo Kabura ndakibarirwa muri twe. Ngabarirwa mu bana be. Ye? Amva ko mumuhigirara. Nzaba ndeba. Ariko Mana yanjye. Niko databuje kubwibwe. Rwose niko ambwiye. Ngo namwe mbibabwire si ibanga. Ni ishyano koko pe. Ni ishyano. Inyana y'imbwa idusanga iwacu maze duce kuri databuje koko. Iri ni ishyano. Birakabije. Dukwiye guhaguruka. Oya rwose ntabwo ari byo. Nimuhaguruka rwose tumuhigire hasi kubura hejuru. Sibyo maze tumukureho. Naho ubundi naba turimo pe. Ni akazi kanyu sindimo. Uyu si umutego wa kabiri mumuteza gusimbuka. Ahubwo ubutaha nimureba nabi nimwe muzaburya. Ariko ni nk'ukuntu uriya mutera agira ubugingo, ngira ngo aratsiritseyo nyakuvuna umuheto. Sha, ubwo uyu munsi bwo yaraburiye rwose, agarukiye ku isonga. Arabeshya, ariko turi kumwe pe. Aha tugomba kumukurikira. Nzamuhiga kugeza ubwo nzagera n'ibwami nkamubeshyira, ariko akicwa. Ni ngombwa nibyo. Agomba gupfa yanze akunze, nta kindi. Ariko buri kavuni yabagize ati mwamuritse akiberaho kuyakaremye ari ikamena. Agomba gupfa. Ni ngombwa. Kandi nawe nuramuka utuvuyemo ukatumenera ibanga, uziyimbire, umenye ko tuzakugira nabi. Uziyimbire. Sinzabavamo, ariko mubajye mwifashe nze nguyemo akanze karenge. Ugize ngo iki? Dore mugiye gukubitwa ibiboko, ubutaha muzaterwa amacumu nje nigaramiye. Tuzayaterwe turamaze, ariko agomba apfe, nta kindi. Byanze bikunze. Nyamara ubwo muramucira kobo, wenda Imana imucira akanzu. Aha izagace. Ntimuzi ko baca umugani mu Kinyarwanda ngo imbuto y'umugisha bayisoroma ku giti cy'umuru? Ah, jyana iyo migani yawe. Migani sivuze. Jyana iyo migani yawe. Wabona mutamushoboye. Ariko ukabona rwose mwana wanjye, kuko uhora witangiriye itama wiyumvira uko Imana yatwibutse, kandi uba wibaza iki? Wagiye wishima rwose, ugaseka, ukaganira n'abandi, mwana wa. Niba wari uzi ibyo databuja amaze kuvuga, ntubuvuze ayo magambo yose. Ariko wowe ntera imitima ihagaze se kandi rwose. Shobuja yaradutonesheje, ntiyakubwira iri kumena inda. Wimubeshyera rwose, umuntu wemeye kukubarira no mu bana be rwose. Nyihorere udatuma mvuga nabi kandi ntarabyigeze. Udatuma yaba yakubwiye ko ugiye kunyagwa se, ko aribyo byaba bibabaje? Wagira ngo wabyumvise. Ngo kuva ubu ndi umugaragu mubi nyuma y'abandi. Unyambuye? Ngo nashatse kumucisha umutwe da. Yego ko baba. Mwana wanjye se, ko wari umutoni kuri shobuja, akubwiye ko wamucumuyeho iki rwose cyo kukunyagisha? Ngo uri umugaragu mubi? Sukeka ko dukunzwe kuri uyu murenge. Abenshi baraduhekenyera amenyo ngo tubarushe ubuhake kandi turi abashake. Kandi nabikubwiye urabizi. Baramaze, nibashaka bazayahekenye bayamarire mu nda. Siki wowe gusa ujye utunganya ibyo ushinzwe kugira ngo umushimishe, kandi mbese nta kindi. Bityo rero ibyo bazamubwira byose bazaba bata inyuma ya Huye, kuko nawe ubwe yivugira ko uri umugaragu we yizera rwose kurusha abandi. Bazamuca hese ibyo byose bamubwira by'amafuti. Ndakubwira ngo turafitwe gusa nta kindi. Oya, yarakugabiye aragukebera, ubwo se kandi ikindi ni iki? Ubwe ku giti cye amaze kunyibwira ko nyuma y'iminsi 2 n'intanyago nzacibwa umutwe. Ngo iki? Ngo ni itegeko ryavuye ibwami. Ndabigira ntese bako. Ngo ni itegeko ryavuye ibwami. Ngo ni itegeko ryavuye ibwami. Ngo ucibwe umutwe mwana wa. Ye baba we. Ndazerekeza hese noneho mana y'u Rwanda ye. Ndabigira nte? Mwana wanjye se nyabusango wacumuye iki kugeza aho iyo bigera ni bwami nyabusa? Ndabigira ntese kandi nyagasa. Urwo rwanjye ngo urwo rwanjye. Nacumuye iki se nyine uretse ko navukanye umuruho nta kindi. Kandi nako nshatse navuga ko rero wunteye umunsi untera ubushyinguro nasigiwe na sogokuru. Nako reka tubyihorere. Nyabusa nk'ibyo rwose ubigarura iki? Nabyihorere gusa. Ibyo ko byashize rwose wagiye ubyibagirwa mwana wawe. Umutima wanjye ufite intege nkeya. Bampaye iminsi 2. Ngo yashira akavuna agacibwa umutwe nta kundi. Se mpungireye kuko mayo wambyaye rwose ubu mpungireye. Urahungira hese nyabusa? Ikimbabaje gusa nuko uzasigara wangara utagira kivurira. Nako nawe nturiho. Njye se ndiho, wowe se urabusigaye, uraburiho se. Baraguca umutwe se nanjye sinkabeho. Ariko se shobuja uwo nguwo yakubwiye ko wacumuye iki rwose ibwami? Cyangwa ngo iryo tegeko ryatanzwe ryari? Ntabwo nashoboye kumubaza, yanyukaga nabi cyane. Uretse ko yambwiye ngo ubwami batumye ngo arebe umugaragu urusha abandi intoki 2 kandi afite inenge ku gutwi kw'iburyo, ngo amubwire ko ahawe iminsi 2 yo gukiza igihugu. Ngo yabishobora akagororerwa byamunanira agacibwa umutwe. Ntiwamubaza icyo uzakirisha icyo gihugu se wakanyagwa we, cyangwa icyo uzaba ugikiza? Yambwiye ngo abapfumu baraguye ko uwo mugaragu wa Rwizibukire yaruze igihugu igihe yambukaga icyambu agata ibizira aho yambukiye. Igihe rero nahise ntekereza rya hembe ryaducikaga rikagwa mu ruzi. Niryo koko nta kindi. Ndarikoze urapfuye mwana wanjye nta kundi. Ndabigira ntese nyabusa? Yu, ndihekuye. Yu. Ariko harya nta wundi mugaragu wamenya ufite indegera cyangwa usadutse ugutwi? Niyo yahaba ntabwo yaba ari mu bagaragu ba databuja, kuko ni jyewe ubifite byombi jyenyine. Ariko uwo mutindi we w'umupfumu udahusha yo kanyagwa ni uwaheye? Yewe, wabimubwiye naramumenye. Waramumenye? Kandi si ukurusha abandi impinga, ahubwo nigeze kuganira n'umuhungu we mutekereza iby'iryo hembe, kandi uwo muhungu niwe umpigisha imbwa n'abahigi ngo murushe ubutoni. Yego nyabusa, niwe wagiye kubwira nyabura nyina ibyo azabeshya ngo ukunde wicwe. Se wabimubwiraga iki nyabusa, kandi sokuru yari yarabikubujije? Nuko rero ngo kugira ngo igihugu gikire uwo muze, nuko nazana amagi abiri y'inkurakura n'akabuye k'akabuyenge kavuye mu nyanja ngari yo mu kindi gihugu. Kandi sokuru nyabusa yari yaravuze ko ariho katurutse. Cyakora uwo muhungu we ntabwo namubwiye icyari muri iryo hembe, ahubwo icyatumye nyina biragura ni uko yari azi neza ko bidashobora kuboneka bitaturuhije. None se nyabusa, warese tukareba iyo duhungira batarakwica bukanyagowe, batarakatwa igihanga? Oya, ntaho twabona duhungira, kuko u Rwanda ni urw'umwami, ntaho twahungira. Nyamara atakambira shobuja, wenda yagira uko akugenza akagukiza ubwo burakari bwa nyir'ubutaka. Harya ngo iryo hembe niryo ryazanye ibinyoro muri uru Rwanda rwose? Databuja se namutakambira akabyumva? Kandi nabwo niyo yabyumva ntiyavuguruza umwami nyir'u Rwanda. Yewe yewe! Ceceka, dore Kanyankore araje atatwumva, wasanga n'abatuvugira ibyo tutavuze. Muricaye buradaburahe rero, wanze kwitaba databuja n'igihe yagutumiyeho? Ye, ushaka kumwitaba? Rwose ndarengana, sinigeze nanga kwitaba databuja, ntawigeze ambwira. Mwana wa mama rero, ntacyo dupfa, ntitwabanye nabi. Reka nkubwire akabanga. Dore ubu noneho hamaze gutanga itegeko ngo wowe urarura imbohe, ejo kare bakujyane bwami wicwe. Ye baba we! Ko bimeze? Ibiheko bya data na mama wanteturuye rwose. Yu, kavuna mwana wanjye, urabeho nyabusa, igendere. Nimuceceke. Yuhu! Dore databuja agombye kwiyizira atamenya ko hari icyo nababwiye, ko wa mukecuru yihanagura atakomeza icakurizaga. Niko kabura sha, eh? Karame databuja. Nagutumyeho kangahe ntunyitabe? None nkaba ngombye kwigisira. Databuja, murabizi ko ndashobora kwanga kubitaba, ntawigeze ambwira uretse Kanyankore uyu nguyu niwe ubimbwiye none. Ntawamubwiye rwose. Aho yakubwiye se waje? Ngahaguruka vuba tugende, dore byakomeye. Sigusezeye kuri nyoko kandi ntabwo uzagaruka ukundi. Mwembi se ntimuzi uburyo mwagomeye igihugu? Reka turarengana. None nanjye mukamugiye kunsiga mu mazi abira. Mawe rwose, urabeho, singusize nkwanze. Nawe ntiwiyanze, igendere. Ihanagura ayo marira sha. Urandeba se ngo nkugirire? Ntacyo nshoboye kugukorera rwose. Kanyanku! Karame databuja. Ngaho mushobore tugende. Tugende sha. Nabona databuja amuca inkoni zamba rwose, nimumwica urubozo nyakubyara. Ah, nimwe mwizize murabizi. Umuhungu wawe sinamwangaga. Gendera nyabusa. Ntacyo nahinduraho, kandi itegeko ryavuye ibwami ko agomba kurara ku ngoyi. Ahubwo nawe urebe iyo ujya. Ubundi nawe ntabwo usiga murajyana. Ndasigara nkora iki nanjye? Nta ninshaka. Nibyo rero. Kavuna aragiye, agiye gucibwa umutwe, kandi nanjye ntawe nsigaye, birarangiye. Urabona ko nta kabuza nanjye ngomba kwiyahura muri Muhazi. Niyo bansigaza ntacyo nakwimarira mbuze kavuna wanjye. Byanze bikunze ngomba kurushoka. Nuko rero ngo agumewe n'amenyo ahagamwa n'amazi, wabona narwo rwanze kundengera. Nizeye ko batankurikiye we. Ariko se ninsanga bamujyanye, inzira ijya ibwami ndayibwirwa n'iki? Nyagasani, ngo mbakurikire. Yuh, yewe wa mana w'u Rwanda we, umenya bagiye, ndumva hatuje ntawe ukoma. Ariko ni mu gihe ntiburanacyaga. Yewe, umenya bugiye gutandukana uva ubunyoni buravuze. Ariko se wenda basangayo ko bari bavuze ko bagenda mu nkoko za mbere? Yewe. Amarembo aracyugariye, menya bataragenda. Yewe munsi uhagaze inyuma y'imyugariro. Ayiwe, urankanze, ni njyewe. Waramutseho, Kanyankore? Waramutse nawe. Nta miramukire. Se warahiye ko nduzi ikime cyagutonzeho? Naraye yindushye zirara. Ariko se Kavuna uwo nguwo aracyarimo akuka nyabusa? Yewe, sinakubesha, yaraye ku ngoyi. Niba yaramutse simbizi. Ntubizi shenge? Ubwo bataramujyana, Imana ishimwe. Wenda no kuramuka yaramutse. Ubu se namubona ngo tuvuganeho nibura bwa nyuma, musezereho? Reka da, ibyo wabyibiriza databuja. Sinakubesha, cyakora birakomeye, sinzi ko akwemerera. Yabyutse se nibura ngo mpfe kuruta numve? Ubu yabyutse, ubwo yararanye urugendo. Ugize amahirwe ahubwo ngo waraje. Pfa kumubaza wumve. Tambuka uva inyuma y'irembo wigira uko burabizi, ntagwa nabi, wenda arakwemerera yewe. Ko yigendeye se wakanyagwa we? Ihute umutegere hariya ryakubonye. Mbaye mwaramutse, databuja mwiza. Waramutse nawe. Nagutanze, uramenye ntuntere umwaku. Databuja, ni uko warushye nta kibasigaza, naho ubundi ubwoko bwacu ntibwabigiraga. Nawe se uraje ngo mujyane? Igendere, ntabajyana nawe, nitugukenera tuzagutumaho. Bamutware, ngirira imbabazi rwose, ureke ngo usabe ikintu kimwe gusa. Mbabarira rwose, ureke nongere mvugane n'umwana wanjye bwa nyuma, maze musezereho agende. Urashaka kwitera agahinda gusa. Ubuse ntabwo wumva aho ahiritira ku ngoyi? Ndamwumva yoga. Ni intere, niyo mwabona asize ko ari bubashe kukumva cyangwa ngo ashobore kukuvugisha. Databuja, ntacyo bitwaye, nibura ndaba nshize agahinda. Aha nakubwira iki? Ngaho genda. Umuborogo ni wose, Nyagasani yanegekaye. Shaka nyanku. Kareme databuja, wambaye nashonje. Bwira abahungu barinze iyo mbohe bareke nyina yisigire ibiheko. Yego databuja. Murakoze mutware mwiza, murakoze. Ngaho tambuka umurebe. Kavuna mwana wanjye, washize nyabusa. Ndi nyoko yewe. Tega amatwi, tega amatwi nguhumurize. Yewe, uranyumva? Uranyumva Kavuna? Ndi nyoko nyabusa. Se ni wowe? Ni njyewe nyabusa. Sigaho uceceka, urantera ubwoba. Reka nkubwire inkuru nziza nkuzaniye, nubwo nta kikumariye rwose. Ariko wanditse ntugumye rwose kunshinyagurira we. Nyabusa, nyumva yewe, uranyumva yewe? Ndakumva mawe. Dore rya hembe nari. Ariko mawe, koko uranshinyagurira. Humura nyabusa, sinabigira yewe. Ni rya hembe, Imana ibishatse wenda wakira nyabusa. Yewe. Wishinyagurira. Ihangane. Wishinyagurira sinjye kiza rwose. Oya, ndarifite, humura rwose, singushinyagurira niryo rwose. Sigaho, ryihorere we. Ngiri yewe. Have, ndapfuye. Yewe, ihangane nyabusa, do uranyumva se? Do, humura, riracyapfundikiye rwose uko ryari rimeze kera, niryo rwose mba nkwambuye. Yageze hino nkoreho ndebe ko. Niryo, sinkubeshya rwose. Kaba kabumve. Oya, waruhiye ubusa we, waruhiye ubusa ntanjye. Uramenye se udapfa nyabusa, kandi twari turi bombi. Agatuza akatagaranye, ndapfuye we, ndapfuye we, agatuza katagaranye. Urapfuye nyabusa, bakwishe. Ihangane, ahubwo sinzi ko turi bubashe kuripfundura, dore n'ubujeni n'inshumbu rwose biracyadadiye pe, ntawe aripfundura. Ihangane nyabusa. Kuba ryo niryo ndabyemeye, ariko se ryaba ryo ubu ntiririmo ubusa? Dusanze ririmo ubusa twabigenza gute? Rirapfundikiye, kwiheba rwose. Byatuma riri iki? Oya, igituma turibonye rwose, twizere ko nabyo ntacyo byabaye. Ngaho gerageza, gerageza upfundure turebe. Ihangane nyabusa, ntupfe, uramenye ubu nyambuye ntupfe. Nta mazi yagiyemo, riracyapfundikiye rwose. Gerageza wenda ushyireho n'amenyo upfundure turebe. Ahubwo ndatinya kurinyaganyiza cyane ngo tutamena twa tugi. Ariko se ubundi wabibonye? Mbigenze neza nyabusa? Niko, waribonye hehe? Ndeka Kavuna, ndeka, ihangane. Kujya ku mugoroba bamaze kukujyana, narebye nsanga ntacyo nsigaye nkora, ngomba kwiyahura muri Muhazi, nta kindi. Ariko ibyo mbwira byose, ndarembye we. Reka tubwire umutware ko umuti wabonetse wenda. Ihangane nyabusa, reka tubwire umutware ko umuti wabonetse, wenda babe bakubohoye uruhuke, reba ko wahumeka nyabusa. Gusa twamara kubimubwira wa mugani tugasanga nta bikirimo, twabigira dute? Wenda urebye pfa kumubwira we, byose ni kimwe, pfa kumubwira. Kavuni, ngo tugende, ngo tugende vuba. Rwose. Arabashije nimundohore se? Ingoyi mbashe kubyuka we. Ntabasha. Banza ahubwo mbwirire databuja utenda hanagira icyo akwisabira nyakubyara. Aha, genda umwibwire, reka. Ariko wa mugore, ako gasuzuguro kawe karandembeje ye, ukantumaho umugaragu ngo ugire icyo umbaza. Nturihe n'abasha wa mugore we. Uracuruka databuja, ngize nti ntingire icyo nkwisabira, singize ngo ngire icyo nkwibariza. Urasaba iki se kandi ko wasabye gusezera ku muhungu wawe nkabiguha? Ikindi ushaka ni iki? Databuja, rwose ngirire mpudohore ingoyi, ndarembye kandi umuti nawe ubonye aharenda singipfuye. Ubura kambishimisho wampaye inka ye. Ntabwo akubeshya rwose, umuti wabonetse, ni mumubohore rwose, ni nacyo nashakaga kubamenyesha. Eh, ngaho urangirayo. Eh, uyu mugozi bakomeje cyane, ariko kandi nzi nkuce. Ko bamwishe se? Bamwishe rwose. Urakoze databuja, si bwo bwa mbere nkiza. Harya muti umuti wabonetse? Dore uri muri iri hembe rwose, uretse ko ryatunaniye gupfundura, ariko umenya mugerageje wenda byashoboka. Eh, se wamesheje ubujeni? Reka mbwire Kanyankore ashyuhirize umushyo ndipfunduze. Jya ngaho mbwira vuba atari yagaruka. Nuko ubwo nahise ngenda nicara hakurya ku cyambu cya kindi twambukiyeho, ndebye amazi ndayatinya, nigira hirya mu rukangaga ni wenda haza inyamaswa ikanyanura, ndaheba. Ngeze inkoko ya mbere ibitse nkiri aho, mwana wa. Ibyo bindi byihoreye, mbwira gusa uko waribonye. Nagiye kubona mbona abarobyi bari baje kureba icyo imitego yabo yafashe, nuko bakutse mbona bafite iryo hembe n'ibisamaki byinshi bari barobye, maze barirambika aho ngaho, basubira mu ruzi ngo bagiye kongera gutega. Ariko ntabwo bari bakubonye? Reka da. Nuko umwe yabwiye, numva umwe arabwira undi ngo bongere bakijugunye mu mazi. Undi ati: "Hoya, ntawe utakanya agata gahambuye." Yewe, ati: "Kirambike aho ngaho, niyamara gucya turagipfundura turebe ikirimo." Nuko baragenda, ngo bari basanze ryafashwe mu mitego yabo, niko bavuze. Yewe, Imana irakarama. Bahora ni iki, bahanzwe no guturira ubwato bwabo. Nanjye ndakira nza niruka, aka gasozi nakanyoye nk'amazi. Ceceka, araje atatwumva. Umva rero Kavuna, nakureka nze mbanze mpfundure ihembe umushyo wanjye utarahora. Yampaye, uzi ko ari byo? Nibyo pe. Dore utu ni utugi, utu tugisenze twari twari kumwe tw'umwami. Aka kabuye kabuye ndakazi neza rwose. Yego ye. Ni amahoro. Ubu rero nonaha ngiye kohereza intumwa ibwami imenyesha ko umuti wabonetse. Yego shenge. Nawe Kavu, hasigaye no kugenda bakakondora, maze ntazakujyana ibwami ukawisohoreza. Ko yashize se? Uramenye kandi ntugire umugaragu n'umwe ubibwira, ejo ataguca ruhinga nyuma akabikwiba. Ye, bazamwica, bamurwaye igihe rwose. Byihorere databuja, n'ubundi byatewe n'ivuzivuzi ryanjye ngo aha ndayagira mugenzi wanjye. Maze nzareba akiyongerwa mupfumuta mva ko yaraguye ngo ihembe rya Kavuna niriboneke ibinyoro bizacika mu Rwanda. Ntacyo bitwaye, ngiryo rirabonetse, bene nabyo tuzagira amahirwe bicike. Zaba ndeba. Nimumbabarire rero, nanjye noneho ngira icyo mbisabira. Turakumva databuja mwiza. Mubyeyi databuja se, uradusaba iki kuko tukurusha ukagira Imana we? Kirahari, nimunyemerere ko mukimpa gusa. Databuja se rwose, uretse icyo tudafite urabona twakwima iki rwose? Ndabasaba ngo mumbwire aho mwakuye iri hembe rwose, kandi mubare mumbwize ukuri, ndabinginze mumbwire rwose. Dore ko muri bageze mufite ubwoba, nimuhumure rwose, nimuhumure rwose, mumbwize ukuri. Databuja rwose, mbabajwe nuko unsabye icyo ndashobora kuguha kandi ngifite. Oya, singize ngo urime kugira nta nicyo ryamarira, ariko ngusabye kumbwira aho warivanye gusa. Databuja rwose, umubyeyi, umbabarire kugushimuza si agasuzuguro. Ariko se kujya ushaka kumenya ibyo byose urabishakira iki koko databuja? Ni urwacuga mwana wanjye, no kuribona wenda umenya bigiye kuduhagama. Oya, nimuhumure rwose mwimpisha. Impamvu ndayibabwira nanjye maze kumbwira aho mwarikuye. Mwimpinya kandi mumbwize ukuri. Yewe. Nimuhumure rwose. Simbabarize kubagirira nabi kandi murabizi. Databuja rwose kutabikubwira birambabaje kandi no kubikubwira birankomereye. Biragoye nyagasani. Nyamara rero kubimbwira nabyo byarushaho kukugirira akamaro kuruta ndetse kuritunga. Yego ndabyumva, ariko nkagira ubwoba ko kumena ibanga nabyo byambera ibamba. Nayo banza umbwire utankinze rwose icyo ushakira kubimenya databuja, ari nubwo nasanga ari wowe ngomba kurimenera. Umva akavuna kubwiye ntacyo ngukinze. Ndakumva databuja. Iri hembe ni irya nyir'ubutaka, ni irye rwose, ryatakaye yabyukurukiye umuhigo. Nushaka kubyemera sinkubeshya. Ribaye rye ritese kandi narirazwe na sogokuru? Birashoboka ko yari kuraze yego, ariko emera ko ibyo nkubwira nabyo ari ukuri. Dore ukuntu ari irye. Ngaho bimbwira neza databuja. Buryo ubwo wambwiraga izina rya soma burakindi, naracecetse ndibika ku mutima, nkwitura ineza so yangiriye. Atese databuja? Uwo munsi twari twabyukurikiye umuhigo, nuko abantu b'iwanyu banyibikurutu y'umwami, ariko twanyereka aho bayihishe. Ni nabwo ndetse umunyaruhago w'umwami yishwe n'intare, nuko iryo hembe rirazimira, uwo arituye ntiyamenyekanye. Ubwo gahara ushatse kuvuga ko nabyo byaba impamvu yo kumbambira umwana ngo niwe aryibye ye? Yo kumubamba, ahubwo bibaye impamvu yo kumukiza. Iri hembe umwami aribonye, ndakumenyesha ko ashobora gutanga ibyo yaba afite byose ariko rikamugarukira. Ubu twese ari twebwe ari abatware duhagaritse imitima kubera ryo. Ntibateye inkeke se no kuvuga ko mwari murifite uruhare mwese? Oya, ariko rero niryo rifite imitsindo yadutsindiraga ababisha, kandi naryo byatumaga iyo yajyaga guhiga acyura umuhigo. Kuva icyo gihe ntarajya guhiga ngo yice na rimwe, uretse nyine ko bica bakabimutwerera. Nta gushidikanya rero ko ari nayo mpamvu iyo duteye buri gihe tuneshwa byanze bikunze. Basi iri hembe ryoroshye. Yewe, ubwo birakomeye. Dore niryo rwose nta gushidikanya. Ariko rero ngiye hari n'ikindi ntasobanukiwe. Ni iki se kandi databuja? Cyari rwose abapfumu umwami bari bavuze ko rizatinda rikaboneka yego, ariko bari bavuze ko rizagarwa n'umwana w'umwami utazwi. Aho rero njye kuri njye ni urujijo. Umwana w'umwami utazwi se n'umwana umeze ute? Ngo uwo mwana azaba yaravutse ku mugore w'ikinege, ngo kandi n'uwo mwana azaba yaravukanye n'abandi ariko ari we wenyine warokotse. Ngo umwami yaramubyaranye n'umutindikazi yasanze mu rugo wenyine, umugabo yaragiye kwitabara. Ngo umugore w'ikinege wabo, ngo kandi umugabo yari yaragiye kwitabara. Noneho rero ntabwo ari ryo, kuko njyewe ntabwo ndi umwana w'umwami. Irekerera aho mwana wanjye babyihoreye. Muramenye ariko iryo banga rikomeye rizwi n'abiru gusa. Muramenye nyaboneka, muramenye. Ngaho reka nze njye hanze ndaje gato. Niko sema ngiye kubimubwira. Umenyereye sogokuru yatubwiye tuzamenera rya banga. Ahubwo hari n'irindi utazi nanjye ngomba kubabwira mwana wa. Ariko rero ceceka araje. Kabona we. Karame databuja. Ongera ngiye iki cyatumaga ashaka kubimenya. Njye byanyobeye. Mahise umwana w'umwami azabe wowe. Reka da, ndarengana. Nakubwiye ko data yitwa Maburakindi wakarije kandi sinakubeshyaga. Cyakora cyo ntacyo wampishe nanjye sinaguhisha. Iri hembe kuba ryo niryo kuko sogokuru yabimbwiye. Gusa icyatumye mbanza guceceka ni uko yambwiye ko iryo banga nzarimenera umuntu uzamenya iri hembe bwa mbere akanambwira nyiraryo. Cyakora yarambwiye ati iri hembe ntirizakwica rizagukiza. Nyamara byabaye indagungu iratinda ntihera. Dore niwe mwana w'umwami bavuze. Ugeze ngo iki? Niwe rero ngaho nimurebe uko mumugenza. Ugeze ngo iki? Kandi wa mukecuru nawe uzankoraho. Oya rata ngaho tubwire neza uko byagenze. Umva rwose hari mu mpeshyi. Umugabo wanjye Maburakindi yaragiye ku rugamba. Umwami anyura iwacu ari kumwe n'abahigi benshi. Maze bageze iwacu hagwa imvura y'insindagira bigega. Nuko abahetsi bari bamuhetse baramwururutsa, baza kumwugamisha aho ngaho muri ako karuri kacu. Nukuri simba abeshya rwose, uwo munsi nibwo nasamye inda ya Kavuna uyu nguyu dore. Oya rwose tubwize ukuri bitubeshya, kuko umwami we yari yavuze ko umugore yamusigiye ikimenyetso. Ndakubeshyera iki se wakagira Imana we? Ntureba do, dore iri saro ku mweko wanjye do. Ndaribona. Natemera ko ari ryo yampaye, nzacibwa umutwe mba nambuye data. Mawe, ko wakundaga gucisha make, noneho utewe n'abahehe? Humura mwana. Urashaka kuncisha umutwe kuko ngo nise umwana w'umwami? Kavu, nyamara nibyo, kuko n'umwami ubwe yari yavuze ko umugore wamwugamishije yamusigiye agasaro k'igisasuro. Ahubwo icyatumye batanabikeka ni uko umwami yahavuye umugabo wanjye akaza muri iyo minsi. Nta wundi wigeze amenya iryo banga rwose, habe n'umwe. Nibura ikintu we nta gushidikanya. Uvuze ko kavuna ndi umwana w'umwami? Murabeshya rwose, murambeshya. Nimuhaguruke tujye rwose kwiyerekana, ndebe ko nakiri umuruho. Tugende vuba, tugende. Kavuna rero, nyamara ibyo byishimo nubwo bifite, ntushobora kwihutira kujyayo kwiyerekana, kuko bavuze ko umunsi uzakandagiraho ibintu bizacika. Ngaho rero. Ngo kuvuga umwami azatanga, kandi nta wundi mwami uzongera kwima i Rwanda. Ibyo se byavuzwe nande kandi? Nuko nkubwiye rero, hasigaye ndeka ntaza kuvuga na kari imurori. None se bigende bite? Mwana wanjye, ntugahubuke, ibyo ni ibyo kwitonderwa. Ubwo ngubwo nk'uko babikubwiye ngo witonze akamishaje. Ni hahandi ye rusibiye aho ruzarengera. Niba tanshyira igorora nzajyaho maze nzarebe. Aha, ariko Kavuna, mbe mwana we. Jya witonda mwana wanjye. Cyakora nungutse inama. Dore ubu usigare hano, njyewe ngiye bwami kuvuga uko ibintu byifashe n'ingaruka, nzababwira icyo bavuze. Wenda bazashaka intsinzi y'ibyo, nawe uzashobore kuhagenda cyangwa uhatura. Oya, nibyo rwose. Ntacyo bitwaye, upfa kutansaba ihembe ryanjye ngo Aha. ugende. Humura rwose, sindi kwaka. Niko sema, gira inama, genda uva ibintu binkomereye. Inama y'ibyerekeye igize kandi? Inama y'ibyerekeye ihembe ry'umwami nyiri u Rwanda. Ariko se koko ni ibyo kuri ndi umwana w'umwami? Rwose humura mwana wanjye, si nkubeshya mba nkwambuye, niko byagenze rwose. Nuko iyo ariko bwiza ubukire yaraje ngo ambwire icyo bamubwiye gusa, nicyo nifuza. Uribwira se ko hari icyo ushobora kurenza ku ndaga umwana wa? Ubwo nuko bimeze, ntugomba kuhakandagira, nta kundi. Ngo ntugomba no kuvugana nawe, kirazira. Ntibazankira rero, kuko nzi ko ibyo nzasaba ntazabihabwa. Sinzi ko niyo nsinzi bazayiboneye. Nyabuna wa mwana we, n'akatazaza uzakazana. Urashaka kuvuga ko ushaka kugereka n'umwami wagihararumbuwe ko ntazi uko uzamera? Wa mwana we, wabaye ute? Aha, yego baba. Kandi Kavuna mwana wanjye, ndakureba ukanshisha. Nabonye wakura, ariko sinzi ko uzisazira. Nzabuzwa se n'iki? Dore ngo iyo nyiri umuringa yaje utega ukuboko, umwana wanjye. Winkangisha umwami si Imana. Aha. Kuki se niba ariwe wambyaye ntagomba gukandagira iwe? Ubona ko yambyaranye n'umutindikazi. Reka ceceka wa mwana we, hatagira n'ukumva rwose. Oya, wincecekesha, ntawe utinya inkuba ari munsi y'ijuru. Nakoreka nicecekere, icyo nzamusaba uzaba ucyumva. Dore ngo warwiza ubukira araje, reka twumve icyo bamubwiye. Mwiriweho. Mwiriwe, mwiriwe. Yego, mwigire hino rero mbabwire inkuru mbazaniye. Nyamuneka, birabera amahire. Igihe mpagaritse umutima, mfite amatsiko yo kumenya icyo umwami yategetse, nta kindi. Itonda ariko yewe, dore barakubwira. Ngaho se muce bugufi. Iraba ari nziza gusa. Umva, arantumye ngo mwana we. Ahubwo rero. Ngo ntakuzi, ntumuzi, ngo ariko aragutekereza. Ibyo nibyo binshengura, kubona ndinda kuruha umukobero kandi nitwa ngo nabyawe n'umugabo, ngo ni uko navutse ku mutindikazi. Niba ntekereza se yakoze iki? Baza se nyine unyumve. Arantumye ngo aguhaye amashyi atatu kandi agutuje iwanyu, ngo Kiyenzi na Nyawera arabikugabiye, kandi ntazagire ukuvuguruza mu bwatsi bwawe. Nuko shenge arakoze. Genda umugore uti Kavuna ari aho, kandi azaza utabizi, utamwiteguye, ariko azahakandagira. Muri uyu mukino Akamasa kazaca inka kazivukamo, wanditswe na Mukahigiro Perpetua, mwumvisemo Kavuna ari we Uwimana Yohani Petero, Nyiranturo nyina wa Kavuna ni Mukandengwa Atanaziya, Sebagabo sekuru wa Kavuna ni Mukeshabatware Disimasi, Kirihahira ni Sebanani Andereya, Rwizibukira umutware w'Inyarubuye na Nkomangwa ni Ndamyabera Andereya, Kanyankore umugaragu wa Rwizibukira ni Baganizi Elifazi, Kalisa Kabarisa ni abagaragu ba Rwizibukira rwa Mbishibishi. Uwafashe amajwi ni Nyabyenda Narcisse, umutoza ni Sebanani Andreya.